Dr. Shuti yakomeje kwandika agira ati akenshi ibyo twifuza kubona si byo tubona ndetse n'ibyo tubona mu bihe byo kubaho kwacu uko biba bitabaho cyangwa tudasanzwe tubyumva ikitubabaza nuko dutungurwa irakiza yarahagaze imbere y'umuryango wose wari umaze gusaza iminsi yo kubaho kwe yari irangiriye umwuka wo guhumeka wari uhari ariko imbaraga zo guhumeka ntazo yari afite kubura icyo gukora kubura icyo afata n'icyo areka guhumeka insigane kureka amarira agashoka ku matama nta mbaraga afite zo kuzamura ibiganza ngo ayahanagure kumva yakora igishoboka cyose akagarura umubyeyi we mu buzima ibyo byose byahuriye kuri we abura igisobanuro cyo kubaho iminwe ye yari igifite byinshi byo kubwira se amatwi ye yari agishaka kumva impanuro za se ibiganza bye byari bigikeneye gufatwa n'ibya se ngo biterane izindi ntambwe z'ubuzima irakiza yari akeneye byibuze agahi gato k'igihe ngo yongere abone ku mubyeyi sinzi icyo yari ashaka kumubwira cyangwa kumubaza gusa yari amukeneye undi mwanya ariko gusaba si ko guhabwa uretse Lazaro uvugwa mu migani yo mu bitabo by'imahanga niwe wagezeyo kwa Nyamuzinda wonuka ahura n'umwana w'Imana abamukuyeyo bombi ntibigeze batubwira iby'ishusho yaho kwa Nyamuzinda ngo wenda bacu nibajya bajyayo nitukajye turira wasanga ari heza kurusha uko tuhumva wasanga tumyenye ibyaho twakwifuza kujyayo tugasiga ubuzima buhora buduhatiriza kutanyurwa niyo waba utunze ibya mirenge wo ku ntenyo tugasiga ubu buzima bugira amahame tubuza kugoheka ariko ntituhazi niyo mpamvu tuhatinya mu bihe nk'ibyirakiza yari arimo amagambo aba yashize ivuga iminwa ibiri gutinya kubumbuka kugira ngo hatagira uwo mukomeretsa muri uwo mwanya w'amarangamutima irakiza yari abonye abantu benshi bapfa gusa niyo wasigara uri nyakamwe ntibiguha ububasha bwo kwihagararaho imbere y'inkuru ivuga ko abo wari ufite mu buzima utazongera kubabona ukundi niyo ari umwanzi wawe nabyo birakubabaza kuba utazongera kugira uwo muhangana urupfu rurashegesha amarangamutima y'ibihangange wagira ngo rwo ni urukundo n'impanga nawe ubasha kwihagarara imbere yabyo ishavu ryari ku mutima w'irakiza niryo ryari ryuzuye muri icyo cyumba ibyari bihari byose byari biri kumva ku gahinda irakiza yarebaga ubutunzi bwe akabona nta mumaro kuko ntibwabashije kuramira umuntu yakunze kuva kera atamuzi ngo byibura ku buzima bwe hiyongereye isegonda rimwe ibi bintu tuvunikira amanywa nijoro ari ubwo nabyo bidutenguha iyo tugeze ku iherezo ry'agahinda dukeneye ibyishimo bidasobanurwa no kuririmba nibwo tumenya ko ibiryo by'umutima bitandukanye n'ibyo mu magufa nibwo tumenya ko amarangamutima yacu ari urugingo rukomeye mu ngingo zose ziba zitugize iyaba byari bishoboka twakarwanya urugamba turi kurinda urwo rugingo ariko ibibabaza amarangamutima niba biri mu bushobozi bwacu ngo tubigenge nta jambo na rimwe nari mfite nabwira irakiza ngo mukomeze kuko yari ari kubona isi yamurangiriyeho nta wundi muntu yari azi bafitanye isano cyangwa bahuriye ku bisekuru bya kure we na se bari bagifite byinshi byo kuganiraho none se yagiye atamucaniye urumuri rw'ubuzima irakiza yari umwana wakuriye ku muhanda hari hashize n'igihe kitagera ku kwezi aje mu Rwanda ndetse yahuye na se nyuma y'imyaka 27 yamaze badahura urukumbuzi rwari rukiri rubisi amarangamutima yari agikeneye kumva uburyohe bwo kugira umubyeyi ariko inzozi ze zose zarangijwe n'urupfu mu kinyarwanda bakagira bati nta mugabo udapfa n'imigambi iyaba byari bishoboka twakabayo dukora buri cyo dutekereje kuko ntabwo igihe kiba kiri kuganira ku buryo cyatuburira tukamenya ko kiri kudushirana nuko tugatangira kwitegura niba ari umusaza uraga akaraga niba ari umusore watinze gushaka nagende nk'ikirumbo agasiga isura ye bakazasigara bamwibuka niba ari umunyamakosa wajujubije rubanda akabanza agasaba imbabazi akagenda umutima we wera gusa urupfu ruradutungura niyo mpamvu tutarumenyera ruza mu gihe tutazi kandi mu buryo tutazi
ari nubwo abo dukunda babi bigwara iby'ubuzima nuko akaba ari bo bigeza ku iherezo ryabwo baba bananiwe no kubaho ubuzima butajya mu ruhande rwabo babona inzozi bavunikiye ziri kubasiga bagatinya ko batazabasha kuzigarura ngo bazishyire mu murongo wabo nuko bagahitamo gusiga iby'isi ndetse n'ibyayo aya bari amahitamo y'umutima yananiwe kwakira ibi cyangwa biriya Irakiza ntiyamenye ko imihango yo kwiraburira umubyeyi we yihuta nubwo yirabye ivu nk'ikimenyetso cy'uko ubuzima ari umweru n'umukara bingana ku kigero kimwe abanyarwanda bo bati ibyago ntugahore kandi ibyago ntugahire ntabwo ubuzima bwari kuba ubuzima tubaye twishimye gusa ndetse bubaye ubw'agahinda gusa ntabwo byakwitwa ubuzima niyo mpamvu batabasha gutandukanya ibyiza n'ibibi baba ari abarwayi bacu abo ubwonko bwabo bwaharirije kubaho baseka cyangwa bakabaho bajunjamye gusa bo ni abarwayi iyo umutima ugeze mu bihe byaho iminsi yose yo kubaho isobanurwa n'agahinda ibyakunizizaga bigahinduka ibikuriza inzozi zari kukugeza ku byishimo zose zikamera nk'izaguye mu nyanja niwongere kwiyitaho ukundi ureba ukayishakaho umwenge ugana ku munezero wari utukiri muto ukawubura iyo uri kujya mu bihe nk'ibyo uba uri gutera intambwe buhoro buhoro uri kwerekeza ku burwayi nubwo utabubibona gusa bari ukurimba nubwo aba ari intambwe ntoya uri gutera gusa zavayo byo ntibizakorohera kugira umutima ukomeye umenya kwihanganira ibihe no gusiga amateka ariko ugahora uzirikana hahise gusa n'uhere muri aho hahise umutima nk'uwo kuwugira n'impano Irakiza yari ari ku kigero cya nyuma aho umuntu asuzumirwa bakamenya ingano yo kwihangana afite muri we yari ari ku iherezo ry'umwijima aho buri wese umuzi yakwifuza kumucanira urumuri ariko nta gaciro byari bifite mu gihe we atari kubasha kwifasha ngo yicanire itabaza rye nta kintu cyari kiri kuba nari iruhande rwe nubwo nta cyambuza gutekereza kuri sheja aho narindi hose narindi kwibaza ahagejeje afindura iby'inyuguti zanditswe n'akazi guhako isheja nawe yari ahanganye n'ubuzima bwo mu mutwe we ari gushakisha inzira yanyura ngo nawe agere ku rumuri agire izina mu bandi bareke kumwita izina rusange bamwita umusazi Irakiza yari yicaye hasi umutwe wose uri ku bibero bye ari kumwitegereza ubutavuga gusa amaso ye yatukuye yari yarize yibagirwa ko ay'abagabo atemba ajya mu nda Irakiza yatembye ashoka ku matama twari babiri mu nzu ndetse n'umurambo wose yubuye umutwe arandeba n'ijwi ry'ikiniga cyinshi arambaza ati ese nkore iki umwanya munini yari amaze atari kuvuga yari ari kwibaza icyo nyamara ntibyari mu bushobozi yagombaga gutega ibiganza akakira igeno yagenewe n'ibihe nuko akabitekereza ndetse akabigira bimwe mu byaranze ubuzima bwe ubundi agakomeza urugendo rwo kubaho kuko nyuma ya byose tuba tugiye wumeka igifu nicyota ku mubabaro turimo ngo gihagarike kudusaba ibyo kurya bya buri munsi ndetse n'umutima n'umenye iby'iryo shavu riba ryawuzuye ngo uhagarike kwifuza ureke guhatiriza ibiganza byacu gukora nubwo inimba yaba ingana gute ubuzima bwo ntibuhagarara nateye intambwe buke buke imva mu mwanya nari nicayemo nuko njya kwicara iruhande rw'Irakiza nari nzi ko ari umwanzi wanjye ariko nzi ko ari inshuti yanjye sinari nzi iherezo ry'umubano wacu gusa niyo ndimenya sinari kumusiga mu kaga ko yari arimo nari gukora inshingano zanjye nk'umuvuzi nafashe umwanya wo kwitegereza se wari ku bibero by'imfura ye nuko nibuka ko inkuru ari zo zihindura ubuzima zipfa kuba zizewe n'abari kuzibwirwa Irakiza yari ategereje kumva icyo mubwira nanjye mfite ubwoba bw'icyo navuga cyose kitamumara agahinda ahubwo cyamwongerera uburibwe biragatsindwa kubona aho umuntu mukuru ndetse wubaha cyane yabuze aho yerekeza ibitekerezo bye
ngo ashakishe igisubizo cyo kurokora ubuzima bwe, biragatabwa kubona nk'inshuti iri mu buribwe ntacyo wakora uretse kuvuga ijambo rigera ku mutima rikaba ikiganza gihanagura ishavu nk'iryo. Ibihe nk'ibyo nubwo biza, ariko Imana ijya ibikurinda nshuti yanjye. Amagambo tuvuga agira agaciro bitewe n'igihe tuyavuzemo. Iyo ari uguhura n'ibihe abantu barimo, aba amagambo meza abantu bayizera akaba isomo ry'ubuzima, bakajya bayakoresha buri uko bisanze muri bya bihe nanone, dore ko nta gishya tubona mu isi, ahubwo tubaho mu gutungurwa kw'ibintu biba byisubiramo. Twembi twari dutuje, njye nari mfite byinshi byo kwibuka kuri se w'Irakiza kumurusha. We nta mateka bari bafitanye, nta nkuru yari azi yamuvugaho imbere y'abantu. Ntiyari azi n'inshuti yakwifashisha ngo abe ari imufasha mu mihango, ariko byibura njye namaranye nawe iminsi ibiri muri kasho. Igihe kinini cy'iyo minsi twakimaraga tuganira, nuko mfata ikiganza cy'Irakiza cyari ku mutwe w'umubyeyi we, nitse imitima mvuga ndeba mu maso y'uwo mubyeyi ndamubwira nti, so yari umuntu utemera gutsindwa, gusa ikintu kiruta byose yari umuntu urinda isezerano rye. Iryo ni ryo somo n'igihe kuri uyu musaza washaje none. N'uwo y'amaso ndeba Irakiza nawe ateze amatwi, gusa agahinda kagasobanurwa no gutemba kw'imizigo iri gutemba ku matama ye. Nuko ndakomeza ndamubwira nti, iminsi namaranye nawe twaganiriye byinshi biri mu nkuru zaranze ubuzima bwe, gusa igihe cyo kubana nawe kiri kugera ku musozo, nasobanukiwe urukundo agukunda. Irakiza yubuye amaso arandeba n'ikinyiga cyinshi arambaza ati, kuki yantaye? Ntiyama amahirwe yo kumarana nawe igihe. Igisubizo nari nzi nicyo namuhaye, namubwiye ko byose byatewe n'urukundo yakunze wari umukunzi we, gusa kubera ubukene no gutinya kuzabeshaho abana azabyara nabi ahitamo gusiga urwo rukundo ajya gushaka ubutunzi. Narakomeje nti, biragoye ko wabyumva, gusa njyewe mubonye mu maso nabonye urukundo rwinshi yagukundaga, ndetse nabonye kwicuza ko ari mu maso ye. Buri gihugu yibukaga ko afite umuhungu ariko atazi. Sinari nkeneye ko Irakiza anyizera, gusa nari nshaka ko anyumva nkamusobanurira ibyo atabwiwe na se kubera igihe gito bamaranye. Narakomeje nti, yambwiye amazina yawe, nuko ambwira ko ufite ikibibi ahagana mu ijosi, niyo mpamvu nakumenye ukivuga izina ndetse nkanakwitegereza. Irakiza yarandebye nuko arambwira ati, urakoze. Sinarekeye aho, namubwiye ko nubwo isi atakiri mu mwuka w'abazima yabaye umuzimu ariko atamusize, ahubwo akwiye kujya muterekera bagumane mu buryo bw'umwuka, kuko kwibagirwa inkomoko yawe ari ukwiyibagirwa. Kuri uwo mugoroba Irakiza yateye imihango yo guherekeza umubyeyi we, nta nshuti nyinshi yari afite uretse abakozi bo mu bitaro. Nta byinshi tuzi ku mihango y'iwacu, gusa Irakiza ntiyemeye ko se aherekezwa mu mihango y'abakoroni. Twasezeye kumusaza, nuko abantu batangira gutaha umwe ku umwe, nsigarana n'Irakiza. Kumva ko nagombaga kumuba hafi kugeza ku iherezo ry'icyo gikorwa, ndetse n'iyo tudapfa urukundo ngo ngeze hano muri gereza simba ndi kure, nari kuba nyiri hafi ye. Irakiza yarandebye arongera aranshimira, nuko arambwira ati, ndi kumva hari icyo ndi kubura. Ntabwo yari abeshye, hari icyo yari ari kubura, kuko umubyeyi we yari yashaje. Gusa ubwo yavugaga iryo jambo ku maso ye hari gucya, yari ahanze amaso imbere. Njyewe ndi kumureba nkibaza impamvu agahinda kari kuva ku maso ye bikanyobera. N'uwo y'amaso nanjye ndatungurwa, mbona isheja aherekejwe n'umuforomo afashe indabaza agana aho kumva. Buri uko yateraga intambwe adusanganira, niko ishavu ryari ku maso y'Irakiza ryari riri kugabanuka. Nanjye numvishe nishimye kubwo kubona kuri isheja. Irakiza yarahagurutse, isheja nawe azamwegera, nuko amugeze iruhande aramureba aramwihanganisha, abikora mu ijwi ribabaye. Irakiza yari ameze nk'uri kubonekerwa, ntiyahaye agahenge, ahubwo yahise amwegera aramuhobera aramukomeza cyane.
Isheja nawe yaramuhobera yaramwihanganisha. Umuforomo waje aherekeje Isheja byose yari ari kubireba. Njye nari nishimiye ko kubona Isheja asigaye yita ku bihe akabisobanukirwa. Narahagurutse mpaguruka Isheja ndeba, nuko arekuranye n'irakiza araza aransuhuza. Yamaye ikiganza nuko ambwira ko yarankumbuye. Nikije imitima asobanukirwa ko mubwiye ko ibihe bitari byoroshye. Nawe yashyize indabo ku mva y'uwo musaza. Niwe wenyine waje yitwaje indabo ku kirakiza ntiyari akeneye imigenzi ihura n'iy'abarukigana. Isheja yamaze gushyira indabo ku mva, nuko arahindukira areba irakiza ati, ihangane. Irakiza yarambuye akaboko afata ikiganza cy'Isheja aramukurura aramwiyegereza n'amatsiko menshi amubaza uko amerewe. Isheja yamubwiye ko atari uhangayikishije, ahubwo ari we ukwiye kwiyitaho akamererwa neza. Irakiza yakomeje kumubaza uko amerewe, nuko Isheja amubwira ko afite icyizere. Nubwo yasubiza agira kiza, gusa iryo jambo ryangeze ku mutima. Twavuye aho ku irimbi twerekeza mu rugo rw'Irakiza. Buri wese wahageze akitegereza imiterere no gukomera kw'inzu ye yari itangaje. Mu byago byose abantu bahura nabyo, urupfu nirwo ruhura n'ibirori, itandukaniro nuko amarangamutima aba yahungabanyijwe n'ibyago. Umuhango wo gukaraba intoki nawo warabaye. Byose biba turi gusezera ku musaza wari inshuti yanjye. Nanjye nafashe agacuma nk'abandi nicara hirya nangira kunywa urwarwa. Irakiza ntiyari ashaka ko njye muva iruhande. Isheja nawe yari amufitiye impuhwe nyinshi yamugumye iruhande. Irakiza yakoresheje agahinda agumisha uwo akunda iruhande rwe. Narebaga ukuntu bari kuganira nkashimishwa n'uko byibura hari umuntu ku isi uri kubasha gutumira akiza amwenyura agahanagura intimba ku mutima we. Abari aho nubwo bari bake bari kuganira ku bwiza bw'inzu y'Irakiza. Abari bamuzi bari kwemera ko ari umutunzi ukwiriye kubahaka. Gusa umurimo wo kuvura nuba woroshye. Ibihugu byaba bimeze kose ku bitaro ntihagombaga kuba uri uwo kwita ku barwayi. Twagira niyo wari wasigaye ku bitaro. Gusa mu mwanya muto bamwe mu bavuzi batangiye gusezera basubira ku bitaro. Bageze kuri Twagira nawe nta kindi yakoze, yahisemo kuza gutabara. N'ubu y'amaso yanjye mbona Twagira aje ari kumwe n'Uwamahoro. Bombi baramwenyuye ubwo baribagaho nicaye intambwe ku yindi bajyanisha no mu ngendo. Nari ndi kubona baberewe. Uwamahoro yarampobeye abikorana ubushuti bwinshi dufitanye. Nanjye ntangira kumuserereza mwibutsa ko yajyaga ambwira ko nta muhungu n'umwe wagera ku marangamutima ye. Mu kunsubiza yambwiye ko ndi Rwanda nzabona. Nabahaye ikaze ariko mbere yo kwicara babanza kujya kwihanganisha Irakiza. Sinamenye ibyo bavuganye, gusa amagambo yo mu bihe bibi arasa. Uwamahoro yaje kwicara yihuta aza ndeba mbaza icyabaye. Sinari ndi gusobanukirwa n'ibyo ari kuvuga kuko yari ari kumbwira ko bidashoboka. Gusa iryo jambo ryonyine yari ari kuvuga yambajije niba umuntu abonye ari Isheja, nuko ndamwenyura mubwira ko ari we. Yambajije niba yarakize mubwira ko ari mu nzira zo gukira. Uwamahoro yahise ampereza ikiganza nshimira ku murimo nakoze wo kuvana Isheja mu icuraburindi. Nuko ambaza niba naramubwiye kumukunda nabanje kumwenyura, mubwira ko abizi ko amarangamutima yabimusobanurira buri gihe. Gusa Uwamahoro yari azi kwitegereza akamenya igihuru kizabyara igihunyira. Yahise ambwira ko yabonye urukundo mu maso y'Irakiza kandi urwo rukundo akaba ari urw'Isheja. Yambwiye ko indoro yabonye kuri Irakiza ari indoro y'umutima ukunda. Naramwenyuye mwereka ko ibyo ntabizi ndetse ko bitangaje. Ntangira kumubwira ko yabishe ahubwo ari urukundo afitanye na Twagira ruri kumuhoma amaso akabona urukundo ahantu hose. Twaricaye uko turi batatu, ntangira kubiganza ibitekerezo n'umutima wanjye. Ndeba nakuri ijisho kuri Isheja wari uri gutera agapapuro hamwe n'Irakiza. Nubwo ntari mbishaka, urukundo rwari ruri kumatiriza gufuhira uwo nkunda.
natangiye kumva ndi ngenyine muri iyi si, nabona isheje ari kumwenyurira kiza nkumva ndi ikigwari. Irakiza yarambuye ikiganza gihereza isheja, mbona arahagurutse. Bateye intambwe bajya kure y'abandi, umutima wateye cyane numva impumuro yo gutsindwa. Narahumuye maguruka nabitekerejeho, nabanje kumenyesha twagira n'uw'amahoro ko ngiye. Sinari nzi icyo ngiye gukora, gusa nari mfite amatsiko. Uwo munsi ishyano ryaraguye.